tugushimire uturere twawe mbere y'inyaruguru inyaruguru ugicumbi cy'umuco inyaruguru imyaka ibaye 30 abanyarwanda bibuhoye urugamba rusigaye n'urwiterambere nyaruguru ahari habibikabije ubukene bunuma nta bikorwa remezo uyu munsi bateye imbere ubuhinzi bukozwe kinyamwuga icyaye kiza n'amadevize kirahingwa mu mirenge 9 ndetse ingana zigitunganya zibaye nye imihanda ya kaburimbo hirya no hino mu karere ka Nyaruguru amashanyarazi mu karere hose amazi meza gahunda ngenga mu Rwanda ihindi ubuzima bw'abaturage kuko ubu bamaze kuba batunzi ibi bitaro bigezweho bya munini bitumye serivisi z'ubuzima zigera ku baturage n'ibindi byinshi dukesha imiyoborere myiza mu kubigeraho imihigo yabaye inzira imwe rukumbi ituma twihuta uyu mwaka w'imihigo wa 2023-2024 akarere ka Nyaruguru kahize imihigo 110 iri mu nkingi zose za guverinoma z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera ubuhinzi butunga babukora bugasagurira amasoko nibwo bwakizwe imbere muri iyi mihigo maze hahuzwe ubutaka ku bihingwa bibereye ubutaka bwa Nyaruguru ari by'ibishyimbo ibirayi ingano n'imboga mu kongera umusaruro hakoreshwa ifumbire y'imborera ndetse n'imvaruganda nk'umuhigo abahinzi ba Nyaruguru bakoresha imbuto y'indobanure ku buhinzi bw'ibigori abahinzi ba Nyaruguru kandi uyu munsi bashinganishije umusaruro wabo ubuhamya bwabo burivugira bukagaragaza uko ubuhinzi mu karere ka Nyaruguru bumaze gutera intambwe twakanguriwe ibintu byo guhuza ubutaka kandi tugakoresha imbuto z'indobanure ndetse twifashishije n'inyongera musaruro rero tubona ari ibintu bifite umumaro nihereyeho unahuje ubutaka mpinga ibigori igice kimwe kandi mahinga ibirayi rero mbona bifite umusaruro cyane kuruta kwa kundi wafataga agace kamwe kagahinga ibishyimba kandi ukagahinga ibigori kandi ukagahinga ibijumba kandi ukagahinga iki ibyo byose biteranije nta musaruro bigira wenda ubu sinahita mba narakubye neza uko umusaruro ugize ariko nk'aho nakoraga byibura umusaruro ushobora kuba wari kugira nka gatatu mukomeza kurumbura ubutaka amaterasi y'indinganire yakomeje gucibwa bijyanirana no guca imirwanyasuri ngo ayikora afashe mu kurumbura ubutaka haterwa amashyamba ndetse n'ashaje aravugururwa ibi kandi byanakomeje mu gutera ibiti by'imbuto ngo imirire itezwe imbere mu ndakirwa za Nyaruguru natangiye mbivuga ko Nyaruguru yabaye isoko y'amadevize kubera icyayi muri iyi mihigo hamaze guhinga ubuso bushya bw'icyayi bwa hegitari 35 mbere nahinze ahantu hari ishyamba ishyamba ritabyaraga umusaruro kuko ryari ishyamba rike rike ntabwo ryari ishyamba riteye neza mpinga ari 84 hanyuma iduha amafaranga y'inguzanyo 1900 kuri hegitari ubu ni ukuvuga n'1900 kuri are imwe hanyuma ikaduha imbuto nziza zo guhinga ikaduha abadukurikira n'abatekinisi badukurikira batugira inama y'uburyo bwiza bwo guhinga icyayi kugira ngo kizabyare umusaruro ibi kandi byanajyaniranye no kubaka uruganda rushya rugitunganya rwa Kibeho ruzaba ari rwo runini mu Rwanda hose imirimo yarwo ubigeze ku musozo ko ni inganda urebye ubu ngubu ni eshatu zirimo gukora n'urwa kane ruri kubakwa kandi n'urwa kane n'ubundi uri kurwubaka azubaka n'urundi ngo zizaba zibaye eshanu bitewe n'uko umusaruro w'icyayi wiyongera mu buryo bw'ubuhinzi bw'icyayi hari uburyo umuntu bamuha amafaranga ni 1900 kuri hegitari agashobora guhinga icyayi bakamuha n'ingemwe mu bworozi hakomeje kuvugurura icyororo maze inka ziterwa intanga izindi zirakingirwa ndetse aborozi bagana ubwishingizi ngo birinde sinamenye ibi kandi byanajyaniranye no gutanga inka muri gahunda ya Girinka Munyarwanda kugira ngo abatishoboye no bahinduka batunze gahunda rero ya Girinka Munyarwanda ubona idukura mu bukene urumva iyo ibyawe ubona amata y'abana abona ifumbire ugahinga ukikura mu bukene uteza intanga uba ushaka kugira ngo ugire inka y'umukamo biratandukanye kuko iza ari inka y'inzungu yuzuye itandukanye niwe n'indi nka yindi isanzwe zisanzwe z'inyarwanda zisanzwe guhanga imirimo binyuze mu mishinga minini ishyirwa mu bikorwa mu karere ka Nyaruguru byarakomeje maze abaturage bahabwa akazi abandi bahuzwa n'ibigo by'imari bihangira imirimo ibikorwa remezo byakomeje kwegerezwa abaturage maze hubakwa umuyoboro w'amashanyarazi uzakura mu bwigunge imiryango isaga 200 mu karere hose
ibi ni nako byagenze ku mazi meza aho hubatse umuyoboro mugari ndetse amarobine atakoraga neza aravugurwa kugira ngo abaturage bagizeho amazi meza ubuhahirane bukomeza kunozwa kuba ku iteme ngo abaturage bagenderanire ufasha abatishoboye byabaye izingiro ry'imihigo mu uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru gahunda ya VUP ifasha cyane mu guha abaturage akazi ndetse bahemberwa ku gihe ngo gahunda yo kwikura mu bukene graduation ishinga imizi mu karere ka Nyaruguru uku kwikura mu bukene byanyujijwe mu gutanga ubufasha bukomatanyije ku miryango itishoboye maze imiryango ihabwa inguzanyo binyuze mu bigo by'imari bahabwa inyongera musaruro ngo ubuhinzi bwabo butere imbere abandi bahabwa amatungo magufi urubyiruko rwo muri iyi miryango rwigishwa imyuga ngo baziteze imbere ndetse n'imiryango yabo afite ubumuga barafashijwe maze bahabwa inyunganirangingo ubuzima bukomeza kubungwabungwa maze poste de sante zikomeza gushyirwamo serivisi zisumbuye ngo zifashe abaturage ababyara babyarira kwa muganga ku kigereranyo cy'ababyeyi bapfa babyara cyaragabanutse kuko birihuta serivisi iri rapid babafasha byihuse ntabwo batinda kuko baba barimo barafashwa abdomo bifite ubushobozi bwo kuba twabakira naho tubakirira ubuzima bw'abana bwitabwaho bapima indwara bahabwa amata aho mu marerero bakomeza kwegerwa ngo bakurane ubuzima buzira umuze mu burezi hakomeza kongerwa ibyumba by'amashuri ngo ubucucike bugabanywe kubaka ibyumba by'amashuri 20 n'ubwiherero 24 ubu bugeze kugero cya 70%. Kubaswe kandi inzu zikorerwamo ubumenyingiro workshop ngo ireme ry'uburezi rikomeze ritere imbere rishingiye ku bumenyingiro abatuye Nyaruguru uyu munsi batujwe ku midugudu myiza y'icyitegererezo umunsi ku wundi akarere ka Nyaruguru kahize kubakurikirana ngo bakemurirwe ibibazo maze bature neza batuje ibi nabyo byashyizwe mu muhigo kandi bigerwaho ku kigero cyiza kurandura burundu ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage human security issues byashyizwe mu mihigo maze abaturage barubakirwa abandi bafite amazi atameze neza arasanwa abadafite ubwiherero barabwubakirwa ubutameze neza nabwo burasanwa kugira ngo isuku yimakazwe ariko kandi abaturage bature heza imiyoborere myiza irimakazwa imanza zaciwe zirarangizwa abunzi batanga ubutabera bwunga maze abarangije amashuri bagana itorero biyubakira igihugu amezi 6 ararenga imihigo iziba mu bikorwa mu karere ka Nyaruguru ibimaze kugerwaho birashimishije ariko nta gukura ku ruge kuko intego ni ukuyesa 100% kandi ntabwo imaze guterwa igaragaza ko bizashoboka Nyaruguru igomba gukomeza kuba indashyikirwa nk'uko izina ry'ubutore bwayo ribivuga indashyikirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza Nyaruguru, Nyaruguru, uri indashyikirwa